kumenya hamwe na bera bose ubugari uburebure murambararo n'uburebure bw'igihagararo ndetse n'uburebure bw'ikijepfo bwabwo ubwo aribwo mumenye n'urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa ngo mususwe kugeza ku muzuro kukuzura ku Imana. Haleluya. Ndaza kuvuga kuri murongo wa 19 cyane ni ngira ngo tuganireho. Haleluya. Paulo mugabo wantangaje kuva namenye Imana. Umugabo wantangaje kuva namenye Imana ntangazwa n'umugisha yagize wo guhishurirwa Imana. Hanyuma ntiyabigira ubwiru aradusigira amena kwa guhishurwa kose. Ejo ni naza mbwira pasatere ndamubwira ngo ibintu byose byahishuwe ni ibyacu n'abana bacu. Haleluya. Ibintu Imana yahishuye ba Pawulo ni ibyacu n'abana bacu. Bamenye ibi uyu mugabo aza ntangaza kubera ko afite igice kinini mu isezerano rusha ibitabo 13 ni umugabo umwe gusa Imana yamenye mu mutwe we iramwishurira arandika igitabo cya mbere yandika icya kabiri ageza 13. Haleluya. Arasoza ibitabo byiwe bya nyuma ari gusoza yagaze avuga ngo asigamera kigisutswe ku bucaniro. Haleluya. Ngo ndakindi kindi ategereje ngo ategereje ikamba uyu ni umugabo kureba uyu ni umugabo twigiraho tureba uko yagiye hura n'Imana mu bice bitandukanye ariko mu gitabo cya Efeso aho nkunda cyane uru rwandiko ntatekereza ko abantu bazoroba bakamenya ko ndukunda bose rwose ni urwandiko nzangeho mu gatina kuko haleluya ni urwandiko rudasaba teoloji nyinshi ni urwandiko rw'abakristo ni urwandiko rw'umukristo wese ni urwandiko rw'itorero reka mvuge gutyo si urwandiko rwandikiwe akabazo runaka bandikiye abera abakristo barimo nawe iyo mpande usoma mama yanigeraho kuko ni bagenzi banje kwasanga urugendo bamenye Imana bakayishurirwa aganira nabo ku gice cya gatatu no kuri gice cya gatatu yatangiye ababwira ngo agiye kubabwira ubwiru bw'Imana kisa kintangaza ni ukuntu yagaze ababwira ngo agiye kuvuga ubwiru iyo bayekere bivuzwe ntabari ubwiru mu yandi magambo mube maso nonongeye kumena ibanga. Haleluya. Yabaga yashengewe nasomye komantari nyinshi zivuga uyu mugabo muri ibi gice cya mbere n'icya kabiri cy'aba Efeso bakavuga mu gice cya mbere cy'aba Efeso ngo Paulo yari ameze nk'uruziguzuye uruziguzuye ngo ruzatora amabuye n'ibiti ngo rukaza rujugunya ku musozi ni ukuvuga ngo yari ageze ahantu arabona ngo reka basobanurire yubatse ngo piramide y'imigisha arabona ngo reka mbabwire imigisha tubonera muri uyu Kristo mwami. Haleluya. Mbabwire iyi migisha tuza tubona iyo tugize amahirwe yo kwinjira muri we arababwira ngo muri we muri uyu Kristo Yesu. Haleluya. Ngo niwe twaherewe imigisha yose akazingazinga byose abyuzuza muri we atangira kubara iyo usomye neza nagejeje imigisha 25 gatangara akavuga ngo dore imigisha wa mbere. Haleluya. Ngo yabatoranyirije muri we ngo kuva kera isi itararema akakurangiza akagutoranya. Haleluya. Reka ndeke kuja kuri ibyo ngo amare kuvuga ngo biramurenga arazamuka piramide ya mbere aravuga imigisha ngo agere ku rwego rwo hejuru rw'imigisha arabareba arababwira ngo ndabona mutamwumva izo mbabwira ngo Imana y'umwami wacu ihwezura amaso y'imitima yanyu ngo mumenye ibyo mwiringizwa n'iyi Imana yabahamagaye. Haleluya. Imana ihwezure amaso atangira abona ibisiringiro abona iyi migisha abona ubwiza abona kugira neza kw'Imana noneho ndimo abakristo gusa muze mugira n'umugisha wo guhishurirwa Imana muvuge ngo twakumenye kandi wa Mana we wagere ubwiza cya kabiri haravuga ngo mureke kandi mbabwire ngo nta murimo mwagize kugira ngo mukizwe nta ruhare nta aravuga ati kasenye imirimo yanyu mwese ngo mbereke ukuntu yabakijije kubw'ubuntu nta murimo unconditional love urukundo rudafite condition aravuga ngo ubuntu niwe bwabakijije nibwo bwonyine cya gatatu aravuga ngo kumena ibanga rero nico twasomye ngiye kuvuga mu mabanga yavuze hariya. Haleluya. Aravuga ngo ibanga ngiye kumena rya mbere naza ntangara mpande ngo ni iri banga
ngicambere ngikubwira ngo nuko abanyamahanga n'abayuda ngo bagiye guhinduka umuntu umwe kubera igikorwa cya Kristo ngo igitangaje ngo nuko abanyamahanga bagiye kububaraganwa natwe ngo kubwira isezerano twari dufite ngo ikindi gishimishije ngo nuko naje nagizwe intumwa yo kumena ayo makuru meza yuko batari bafite umugabane ngo bagiye kubabaragwa muri iyi ngibi Kristo yaza Imana icubahiro haleluya inkuru nziza mfite nuko abantu batari bagenewe umugisha ngiye kubamenyesha ko nabo Imana yavuze ngo nabaragwa nari kanaka yavuze ngo nimuragwa na wa wundi waranyegize indi Imana nawe yavuze ngo aramuragwa arabara ba bandi muze mushe hanze abayuda yavuze ngo nabo yabise ngo nabaragwa hamwe natwe kwisesa ngo iyo ni ibanga rya mbere kene kubamenera ngo nuko Imana yahaye amahirwe abo mutekereza ko bitari bayakwiriye iyo muhamvu ko gucyogera ngo nabandi nitwebwe we that true hero haleluya iyo tuvuga gucyo ko turavuga ngo nawe wari muri bo nibyo Paul yazavuga ngo natwe twari turimo nawe wari urimo ngiye kumena ibanga rivuga ngo nawe tiwari ukwiriye tiwari ubereye nta mpamvu nazimwe urabizi gukurira mu idini hari igihe bize dusa nk'aho agakiza araki wacu kubera ko twavukiye aha data yari pasiteri abandi kubera ko twavuye mu karere runaka ntabwo ari byo haleluya n'ubuntu nibwo twagiriwe ubuntu nibwo manishimo ubuntu nibwo bwadukishije hatagira umuntu uwo wese uzoza wirata wagira ikindi atekereza hatagira umuntu wese ugira ikindi yibwira ashireho ngo atekereze ngo hari icyo yaba yarakoze n'ubuntu bwadukishije icampa ngo musobanuke ubuntu nibwo bwadukishije hatagira umuntu utagira icyo yirata ubwenge ubumenyi ibindi byo byose mutekereza ntago ari byo ikinyoma undi wadukishije haleluya muzima mutekereje isho nari ndekereje ukuntu rimwe na rimwe tuba twishima hejuru y'abandi tugakandagana abanyabyaha batarabimenya tugasuzugura abandi batarakizwa tugaterana abandi bafite ikibazo tugasa nk'aho twe twagize uruhare ngo kubabo turi bo nabo kuririrwa nawe si we wigise uko wigise haleluya impamvu uteka zo mucyo ni uko wa munsi uzuhagara kuri podium ukamubwira ngo ariko wowe ngo bareba bariya bari mu donga ukamenya kubabwira neza ukaza usa nk'aho ari umugabane wawe ntacyo wakoze uzi uvuga ngo kunaje nari meze nk'aho uretse gusa Imana yangiriye impuhwe haleluya kandi yazikugiriye nawe yazimugirira muzi bamwe twashize hariya ku ruhande twaratereye bariya ni abarozi bariya ni abasinzi bariya ni aba donki amazina yayandi muze mushyiraho hafi nawe si we wigize kuburiwe haleluya Imana ikureba uko wamutekereza ngo abayuda ni bakomeye ubuntu nibwo bwadukishije kandi ubwo buntu haleluya nibwo bwokiza nuriye bumbwira imbabazi ntacyo dufite cyo kwirata Paul rero yagerageza gusobanura arababwira ngo ni iki gitangaza yanyuma yuko twagiriwe kuri 17 niho yavuze ikintu gikomeye aravuga ngo Kristo abe mu mitima yanyu haleluya mu gitondo twari kumwe nari ngiye gukora kuri iki cyanditswe kuko uyu mwanya mutoya nza gukomeza haleluya Kristo abe mu mitima yanyu Kristo abona ubuturo muri mwewe Kristo abona isumbi muri mwewe icyo nicyo cya mbere cya kabiri kuri 18 aravuga ngo kandi muhabwe imbaraga zo kumenya mwakoze neza kuvuga ku mukozi w'Imana yavuze ngo twunguke kumenya Imana kandi muhabwe kumenya haleluya icyo nzanicara mvuga kenshi
mpamvu zashimangira ijambo ryo kumenya ku bantu benshi tuziranye mu bintu nasanze bikomeye ikibanza cyose cyose cyubujije bwo kutamenya Imana ni territoire Satani akiyoboye muri jewe agace kose kataramenya Kristo neza mvuga agace uruhande rukijijwe ibice bitarasobanukirwa Imana ni ibibanza Satani akinatwaye muri jewe tuzi ahantu uzumva waremererewe cyane hakeneye kubona ukuri haleluya hakeneye kumurikirwa n'ukuri kugira ngo nawo habatuke niyo mpamvu Yohana yavuze ngo uko mugenda mumenya ukuri ngo muze mugenda mubatuka nta bantu bakijwe bose abapagani havuga ngo iyo mugize amagisha tumukona abakristo babaswe baswe n'utwo bari mutwo wadutubagoye bamwe ndi babasha kwinyagambura nta kindi kintu gikomeye haleluya mubasabire kumenya kumenya niko kuza kubatura mu Kristo kucaca mbere kukamubatura kucaka kabiri kukamubatura kucaga gatatu ugasanga ari mbohore kubimbohore kubusima ubwo ari kugusa kuvuga ngo yarabahutse niko icamubohoye yabohoye no kugira umugisha wo kumenya Imana haleluya mubashe kumenya numenya murabatuka abasabye kumenya ni kimwe yabivuze ku 16 gishisha mbere abisubiyemo kandi ku 17 no ku 18 ku gishisha cya kabiri karasenga kandi avuga ngo mubashe kumenya haleluya ariko yababwiye ibyo bagomba kumenya ari nacyo ngiye gusorezaho aravuga ngo bumenye urukundo rwa Kristo ruruta uko rumenywa ngo muzuzwe kugeza kukuzura kw'Imana haleluya mumenye urukundo rwa Kristo ruruta uko umuntu ashobora kumenya mu yandi magambo ubumenyi bwacu ndi buhagije kurumenya gusa ntiduhagije kumenya urukundo ariko zibura mumenye urukundo rwa Kristo zotuma haleluya mumugirira icyizere kuko bakunda zotuma mukomeza kugumana nawe kubera ko bakunda zotuma mutamuvaho kuko mwabonye umukunzi zotuma mubatwa n'urukundo haleluya mumenye urukundo wa muri mbizi yaravuze ngo nabonye umukunzi mwiza yarankunze ndamuse yamfatishije umugozi ariko rukundo rwiwe urukundo mubwira kumenya ni umugozi ufasha abakristo bose abakristo benshi bataje mu bintu bitandukanye ntabwo babashwe n'amategeko y'idini babashwe n'imbaraga z'urukundo bakunzwe umutima wamurikiwe n'urukundo azavuga ngo kubera ukuntu yankunze hari genda mbwira abantu kabwiye ati abantu bajya bahemuka ariko hari uzugera ukavuga ati hari abagabo nduhemukira ukavuga ati okay abantu barahemuka ariko hari inshuti nduhemukira iyo umubajije ngo niko icyo tumuta yemukira aza kubwira imbaraga z'urukundo ruri hagati yawe haleluya impamvu tuguma kuri Kristo tukirinda ubuhemu ntabwo ari amategeko nta nubwo ari ibibazo nta nubwo ari idini imbaraga z'urukundo rwe zaraturemerereye kugeza aho dutekereza ko muwuhemukirwa muri iki gihe Kristo ntarimo uyu mwami ntidutegereje kumuhemukira kubera imbaraga z'urukundo arabaza ngo muze mumenya mumenye urukundo niko ruzotuma mukomeza urugenzi kubera ko yabakunze niko ruzotuma mubatuka kindi kandi sorezaho haleluya muzure kugera kukuzura kwa Kristo muzure kugeza kukuzura kwa Kristo haleluya abakristo turi mu rugendo rw'impinduka izo mpinduka sizo gusa nuko dushaka muri ubuzima ndabizi ko muhamushaka imyuzuro y'ubuzima bwanyu hanze y'uyu muzuro umwuzuro w'ubuzima dukeneye si umwuzuro wo kutunga amazi atatu amamodoka atanu kaba tubuzima ndumva ndi mbaye complete umwuzuro w'ubuzima ni ukuzura kwa Kristo standard y'urugendo turimo na competition y'isi nizo dukora buri mwanya ko turaje kumwuzura atari uwo guhiganwa muri business no mu kazi no muri bank haleluya ko turahiganwa tugerageza gusa na Kristo uko bukeye n'uko bwije ukavuga ngo kane agace hari agace gahindutse abantu babona Kristo mu buzima bwanje kubera ko nahindutse mwuzure kugeza aho abantu bababona bakabona Kristo
muri mwebwe mwuzure kugeza impinduka za haleluya zituma Kristo yubahishwa kubera ko mwahindutse iyo niyo rero tuzatubwira abantu ngo iyo ni discipleship uko niko ubwo ni urugendo rwo gukura dusana Kristo twarera abakristo kugira ngo mukure mugere ku mwuzuro wa Kristo ugandiko kwa Kolosayi bice 10 abitubwira umurongo wa 10 bice 2 umurongo wa 10 haravuga ngo namwe mwuzuriye muri Kristo haleluya you are complete in him muyandi magambo the fullness of your life umuzuro buzima bwawe tabwiri muri ibindi byose washaka sa amashuri menshi ama diplome ama PhD umuzuro buzima the fullness of you kuzura kwawe ni muri Kristo mwuzure mugera abantu babona Kristo ubuzima bwanyu Yesu abamukisha